Alright, Universe Club Empire, Struggle za Rukara, yeah man, Mwema Studio, Rwanda Music. Ah. Element, zamura iyo beat neza ubundi nkome. Sawa sawa sawa, ganzi ganzi arimo, okay. Universal, yeah, icyo ni Universal, mwana w'imihanda, mvugiye imihanda. Byari ibyishimo, byari agahinda k'ubuzima nari narafugiyemo, yeah. Marira naririye imihanda, marira naririye imiriga, marira naririye ku mbaraso z'abakire, ariko ibyo byose bakabirenga ati toka amakibobo njya mu biraro, yeah. Ibiraro byambereye amahomo, amakarito yambereye nka godora dodoma, amashashi yo yambereye nk'amakufuro. Ibyo byose ndabishimira Rurema, kuko niwe warisinga igeno ryabyo, yeah. Uwuhitamo, amahitamo y'umuntu si we uyagena, ahubwo amahitamo y'umuntu gagena Imana, yeah. Bigize abayuda nibashaka gufasha ababana bari ku mihanda, yeah. Abana ku mihanda, abana ku mihanda barashaka kenshi wishakisha hirya. Rukara ndi Rwanda, ndaje nk'ukubite maze nanjye nk'ukupunye nyoko niwijyakura ngusangishe nyoko muri iyo mpamva, yeah. Agahinda n'intimba mfite ku mutima natewe nawe, yeah. Ntiwigeze unyereka kuri kiremwa muntu, ahubwo washatse kunyereka kuri nyabingi. Nanjye reka nse ngukome beat nubabara maze wiyahure sha. Naho utaniye na Yuda, Yuda byaramucanze, maze ye abonye mucanze yimanika mu kagozi. Nawe nawe utaniye na Yuda, yeah. Nyamara nawe yari umuntu nkawe, nyamara nawe yari umuntu nkawe. Yuda nawe kujya kwimanika si uko yari, ariko nawe umutima wawe umeze nk'ugwa Yuda, yeah. Reka nse nkukome ukubite iyi beat, yeah man, kabisa, yeah man, Iyo nkomyi y'ibiti ryatari ntabwo tangira gukoma cyane namwe mukagenda na, yeah. Iyo nkubise iyi beat ga namwe mutangira gukora inama ngo muyigire private kandi yakabaye public, yeah. Njya nzakomeza amatirise kuko nigize icyo nshaka kandi nzakigeraho kuko nshaka urashoboye, yeah. Njye kubaho nakuvangira mix uko nabuze, yeah. Reka nze nk'uko.